Mukandida muzatora matoi. Akazi ke karoroshye cyane mwe mwarakarangije. Nanjye ndabakundaga. The Choice Live. Hano kuri site ya Nyagisenyi hateraniye intore z'umuryango FPR Inkotanyi ziturutse mu turere twa Nyamagabe, Nyaruguru, Nyanza, ariko by'umwihariko hakaba hari n'intore z'umuryango zabaherekeje zivuye hirya no hino mu gihugu ndetse no muri diaspora. Turi kumwe kandi n'abahagarariye indi mitwe ya politiki umunani yahisemo kwifatanya n'umuryango FPR Inkotanyi. Abo ni PSD, PL, PDI, PDC, PPC, PSP, PSR, na UDPR. Nabo tubahaye ikaze tuti mwisange mubanyu. Nyakubahwa Chairman, uko duteraniye hano buri wese afite inkuru ye yo kubarata ibigwi byanyu n'umuryango FPR Inkotanyi. Nyuma y'imyaka 30 muhagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ariko twahisemo guharira umwe muri twe ngo atugezeho ubuhamya bwe. Reka twakire umubyeyi Asteri Nyirashaka atugezeho ubuhamya bwe. Murakoze nyakubahwa Chairman. Mukaba n'umukandida wacu ku mwanya wa Perezida wa Repubulika
nitwa Nyirashaka Asteri ndi umunyamuryango w'imparirwa mego za Nyamagabe nyakubaha chamani wa FPR Inkotanyi mu gihumbi kimwe 1994 nari nkibyiruka mfite imyaka 20 nigaga mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye nuko jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 iyobowe n'abayobozi b'icyo gihe iraba itwara abantu n'ibintu igihugu kirazima bamwe muri twe duhungira muri Zaire cyahoze ari ubu yahindutse Kongo ubuzima bwo mu buvuzi bwari bwite bwari bwishe nta cyizere nta cyerekezo na gito bwari bufite izahoze ari ingabo za FPR Inkotanyi mumaze gufata igihugu mugabohora igihugu mugahagarika jenoside mwarebye kure muri byinshi byashoboraga gukorwa mushyiramo gucyura impunzi nyakubaha cyamani wa FPR Inkotanyi ndagira ngo nsabe abateraniye aha ngaha bamfashe tubashimire kuba mwaraciye ubuhunzi mu bana b'u Rwanda tukimara kugera mu rwatubyaye ntababeshye pe ntabwo nari nzi aho nahera ariko twakiriwe neza cyane kubera politiki nziza ya FPR Inkotanyi itagira uwiheza nongeye kugarura icyizere cyo kubaho nsubira mu ishuri ndangiza ayisumbuye nkomerezaho na kaminuza ubu ndi umurezi mu ishuri rya PTC Materinite y'Imbuga ndabashimiye mu izina ryabo bose mwatumye mwagabiye icyizere cyo kubaho tutibagiwe n'umushahara wa mwarimu uyu munsi umaze guhindura byinshi mu buzima bwe nyakubaha chamani w'umuryango wa FPR Inkotanyi njyewe kimwe n'abandi banyarwanda turabakurikira umunsi ku munsi mu mbwirwaruhame zanyu zinyuranye cyane cyane hari ijambo rikunda kunyubaka aho mugira muti nta muntu ushobora kuguha agaciro agaciro umuntu arakiha ndetse aho mutwibutsa ko nta muntu n'umwe udufite intere ryo kudufasha niyo mpamvu mbereye ku byo nize umutware wanjye negereye n'abandi barezi hamwe n'abandi bantu bagezaho igitekerezo cyo gushinga ishuri babyumvise vuba kuko ryari rikenewe cyane ari iwacu umuryango wa Tari mu murenge wa Tari nyakubahwa Chairmane kubera imiyoborere yanyu myiza kubera inama n'impanuro muhora muduha umunsi ku munsi kubera umutekano wizewe cyane cyane aho iwacu hafi ya Nyungwe ubu ishuri umwana Bright Academy ryarakuze twavuye mu bukode tugura ikibanza twubakamo ibyumba 10 by'amashuri twavuye ku bana 25 ubu tugeze ku bana 281 biga neza bagatsinda 100% ku buryo byazamuye ikigero cy'imitsindire mu karere kacu ka Nyamagabe twavuye ku bakozi 5 ubu tugeze ku bakozi 19 duhemba tukabishyurisha imisoro nk'inkingi yo kwiyubakira igihugu ntabwo ari ibyo gusa kubera yuko abiga umwuga w'uburezi ribafasha kuwimenyereza turifuza ko ishuri ryacu twarigira icyitegererezo ku rwego mpuzamahanga rikava kuri primaire rikazamuka rikagera kuri secondaire rikazagera kuri kaminuza turi kumwe namwe tuzarigera nya
nyakubaha chairman umuryango wa FPR Inkotanyi reka nongere mbashime kubera ko mwaduhaye igihugu cyiza twebwe abambaye ikirezi turabizi ko kera nde ese ndebera nawe iki gihugu nagarutsemo nkagaruriramo ubuzima ngashaka abyara abana banjye bakaba bari gukurira mu biganza byanyu nakinganye iki banyarwanda mureke mbibutse iki kera ntabwo abakobwa bashoboraga kwiga nubwo bari kwiga ntabwo batinyukaga amasiyansi ariko uyu munsi abakobwa bagannye amasiyanse baratsinda kuko bashoboye muri bo harimo n'abanjye imfura yanjye iri kwiga muri medicine bucura muri bo aherutse guhembwa na nyakubahwa madamu Jeannette Kagame nk'inkubito y'icyeza arangije amashuri abanza ndashimira umutware wanjye wazanye icyariya kuko nawe ni hifoshi soza nyakubaha cyamani mbabazwa cyane n'abanyarwanda banze kuva ku izima bakaba bakizerera hirya no hino ku isi nimureke mbahe ubutumwa muri mu biki wenayu uyetu muko wapi please come nimuze tubahe akazi twiyubakire igihugu dore u Rwanda rwatubanye ubuzi soza nyakubahwa cyamani wavuga ibyo mwatugezeho bwakwira bugacya ariko reka mbihagarareho mbizeze ko njyewe n'intore za Nyamagabe ndetse no hirya no hino mu gihugu kuri 15 z'ukwa karindwi inkoko niyo ngoma tukazinduka tukabahundagazaho amajwi 100% gahunda ni igikumwe ku gipfunsi mukandida wacu we guteza u Rwanda rwacu imbere arakoze cyane umunyamuryango Asteri Nyirashaka ubu buhamya bitwibukije igihango mufitanye na Nyamagabe nyakubahwa chairman imyaka 30 ishize nari mfite imyaka 9 ariko nyuma y'icyo gihe twarize urubyiruko tujya mu mashuri duhaha ubwenge ku mpamba y'ijambo nkora mutubwira ko tugomba guhaha ubwenge tukagaruka tukubaka iwacu urubyiruko rukuka mu karere ka Nyamagabe sinabaye ahandi nagarutse iwacu kandi kuko korohereza ishoramari mu gihugu cy'u Rwanda hari ikigo cy'Abongereza cyitwa Oxide Rivers gikora imodoka z'amashanyarazi z'amakamyo zifasha abaturage kugeza umusaruro ku masoko cyageze hano mu Rwanda bashaka abanyarwanda bagirirwa icyizere kugira ngo bayobore icyo kigo ndumwe mu bayobozi b'icyo kigo ndetse na sharije n'imodoka z'amashanyarazi ya mbere mu Rwanda yubatswe hano i Nyamagabe turabashimira nyakubahwa chairman ko mwagaruye itorero mu Rwanda tukongera tugatarama turataramaga bigatinda twishimira ibyo twagezeho hari ababyeyi bataramanye na Nyiramandwa Hachel wabakundaga cyane bateguye indirimbo yo kubashimira nyakubahwa chairman reka tubasabe bayitere murakoze Gahora ndamahora numwe gahora ndamahora numwe gahora ndamahora numwe gahora ndamahora numwe gahora ndamahora numwe
abantu harwa bibaza nyabagabe urugero rw'icyoboka urugamba rw'icyarambere harwa bibaza nyabagabe kwese hamwe nabose nimwe tubyumva kimwe dutora uyu mwe cyangwa n'umuryango wacu harwa bibaza nyabagabe tuza aho yadukuye naho tugejeje tuzamutora ijya atakwinjirana aho iyo turirimba amahoro n'ubumwe gahorana amahoro n'ubumwe tubanza gushima uwayaduhaye we gahorana amahoro n'ubumwe kagame korora kayahorana gahorana amahoro n'ubumwe turashimane turashimba kagame poro kuva tuyora n'umurava nyamagabe twaramubonye cyane ku mutima kirururu ababyeyi bose mu rwanda tumubegeye twese dukomeje iminsi ishimye tumutegeye urugori tumufatiye indi buryo gahorana amahoro n'ubumwe baduhaye amahoro n'ubumwe gahorana amahoro n'ubumwe twese turatekanye we gahorana amahoro n'ubumwe abanyarwanda turakwima cyane gahorana amahoro n'ubumwe batugejeje kuri byinshi we gahorana amahoro n'ubumwe turareba ya mashanyarazi gahorana amahoro n'ubumwe mbaze neza n'amashuri meza we gahorana amahoro n'ubumwe dufite n'amavuriro gahorana amahoro n'ubumwe turashima uwabiduhaye we gahorana amahoro n'ubumwe turashimanye turashima kagame polo kuko tuyora n'umurava nyamagabe twaramubonye cyane ku mutima kirururu ababyeyi bose mu rwanda tumubegeye twese dukomeje iminsi ishimye tumutegeye urugori tumufatiye indi buryo gahorana amahoro n'ubumwe ababyeyi mubuye mubuye ababyeyi mubuye mubuye abagabo mu mugugu imyanda arahari kwisanga rudasumbwa ariko ntibatuza hadukuye abagabo mu mugugu imyanda arahari kwisanga rudasumbwa nyamagabe tuza hadukuye gahorana amahoro n'ubumwe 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 tugejeje ku majyambere gahorana amahoro n'ubumwe ubutwizi isuku niyose rwanda gahorana amahoro n'ubumwe tugejeje kuri byinshi we gahorana amahoro n'ubumwe kagame poro turashima cyane gahorana amahoro n'ubumwe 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 turashima kagame poro kuko tuyobora umurava nyamagabe twaramubonye cyane ku mutima kirururu ababyeyi bose mu rwanda tumubegeye twese dukomeje iminsi ishimye tumutegeye urugori tumufatiye indi buryo gahorana amahoro n'ubumwe murakoze nyakubahwa chairman barakoze kandi abanyamuryango ku ndirimbo n'imbyino nziza itwibutsa ibyiza dukwiriye nk'abanyarwanda nta wundi twikesha kandi ni mwebwe nyakubahwa chairman ni nde nyakubahwa chairman n'umuryango twari kagame urasobanutse kandi urashoboye ntituzagutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere aho murakoze nyakubahwa chairman
muraka kanya ikatwakire umwe mu banyamuryango atugezeho ibigwi bya FPR Inkotanyi nibyo umukandida wacu umwanya wa perezida wa Repubulika aze no kumututumirira atugezeho ijambo nyamukuru uyu munsi murakoze nyakubahwa chairman Demokarasi amajyambere Murakoze cyane yakwa cyamani uko duteraniye ahangaha abanyamagabe abanyaruguru abanyanza twongeye guterwa ishema byinshi dufite urukundo rwinshi tubafitiye urukundo rwinshi rukomoka ku bwo mwadukunze ukomoka ku bikorwa byinshi mwaduhunze abanyanza abanyamagabanya ruguru muzamura amadarapo dushimiye nyakubahwa chairman ku byiza byatugezeho nyakubahwa chairman kuri uyu munsi dutewe umunezero no kuba twongeye kubashyira kugira ngo tubashimire dusubize amaso inyuma tukazirikana aho mwatuvanye ntabwo twibagirwa ko twigeze kwitirirwa ibitewe gukomora izina ku gitewe umuntu akitwa izina ashingiye ku gitewe nyakubahwa ibyo mwara bidukikije turabashimiye turabashimiye ubu turitirirwa amajyambere turitirirwa ibikorwa turabitirwa nyakubahwa chairman turabatirimo urakoze cyane kunyunganira nyakubahwa chairman twari urugero rw'ubutaka busharira nyabagabe nyaruguru ariko natwe tugasharira ariko ibyo mwarabidukijije ubu turakeye imbere n'inyuma muratureba nyakubahwa mwatuvanye habi ntitugisharira turakeye dufite morale muzamura amadarapo dushime dukure ubwatsi nyakubahwa chairman ubutaka bwashariraga ubu butatse amaterasi butatse icyayi n'inganda zacyo butatse ikawa n'inganda zacyo ikirere n'insinga z'amashanyarazi zigana mu ngo zacu amazi meza imihanda myiza abanyaruguru nyakubahwa chairman umunsi baraha ntibazibagirwa ko ubu ngubu mwabahaye umuhanda w'umukara nk'uko babasabye ibirometero 63 mushimire nyakubahwa chairman ariko si bo bonyine ari nyamagabe imihanda irahari imisozi itatse amavuriro meza mwaduha nyakubahwa chairman itatse amashuri meza gahunda nziza nyakubahwa chairman zidaheza n'umwe ziva ku mwana ukiri mu nda na nyina umutwite kugeza ku basaza nyakubahwa chairman n'abakecuru kubaherekeza neza rubyiruko babyeyi dushime nyakubahwa chairman cyane cyane urubyiruko nyakubahwa chairman urubyiruko murarubona ni rwinshi ruraha rurakeye mwaruhaye kutagwigira dufite urubyiruko rutagwigiye kubera mu nyakubahwa chairman iyi myaka 5 iri imbere n'izakurikira ibikorwa tuzavuduka urubyiruko turabakunda nyakubahwa chairman nk'uko babihamije urubyiruko mwaduhaye ibyuzuye ntitwabitura ibicagase tujya twumva hari abavuga ngo za 80% ngo ni amajwi menshi twebwe tuzagutora twese ababara bazatubwira ariko natwe imibare turayizi iyo twabatoye twese bigomba kuba 100% Yakubahwa chairman
urubyiruko ruraha ababyeyi baraha turabakumbuye cyane tubateze yombi turagira ngo muze nyakwa chairman mutugezeho ubutumwa bw'uyu munsi karibu nyakwa chairman Abanyaruguru bari hano nabo muraho neza Abanyanza muraho Nabandi bavuye hirya no hino baherekeje nabo nabaramukije ndamukije kandi nshimiye n'abayobozi b'iyindi mitwe ya politiki hari abayobozi hari abayoboke babo bari hano baje kwifatanya natwe basanzwe bifatanya natwe namwe ndabashimiye kandi ndabashimiye Nyamagabe rero nkuko babivuze usanzwe dufite byinshi twumvikana cyane iyo byageze muri iki gihe cyo guhitamo guhitamo neza nabyo tubyumvikana bashimira cyane kandi tubyumvikanaho kugira ngo tugire byinshi dukora biduteze imbere yavuzwe yari imihanda ari amashanyarazi ari ibyayi ari ikawa ari ingano n'ibindi ariko ibyo n'ibice mvuze mu byo dushaka kugeraho naho dushaka kugera harenze turi hamwe mu rugendo rero turi hamwe mu mugambi wo kubaka iki gihugu cyacu FPR umuryango uduhuriza hamwe twese watugize icyaricyo icyo turicyo ukatuba imbere ukadushyira hamwe mu bitekerezo mu bikorwa niwo dushimira uyu munsi kandi niwo dushingiraho duhitamo uko tuzatora mu bihe biza uko rero bizaba ukwezi gutaha itariki 15 ibyo ntabwo nabibibutsa murabizi musanzwe mubizi Uhitamo uko muzahitamo bivuze uhitamo umutekano uhitamo ubumwe uhitamo amajyambere n'ibindi yiyongera kuri ibyo ngibyo byubakira kuri ibyo ngibyo ibyo ntabwo tubitezukaho ndabona mwarabe
birangije rwose witwa na gahinda na mubiriki abo barahari nka yandirimbo murayizi ariko birabareba pe ikibazo nuko bo batabireba babirebye barebaga neza bacisha make tukabana tugakorera u Rwanda rwacu ariko wamara imyaka mirongo itatu udacisha make ntacyo bivanamo ariko ugakomeza tugacimbwa intege n'ibikomeye tugacimba intege n'abo ngabo hari abavuze ngo bazigire bate ariko hari inyanja iri hafi hano hari n'amazi ziri hafi hano ngo tubereke inzira igihe bo bakiri muri ibyo twebwe urakoze cyane nababwira iki rero ubu ndabizi abenshi muri twe abenshi muri mwe mu gihugu hose inkumi n'abasore bakibyiruka amateka yacu yaduhaye imbaraga zishingira kuba bakiri bato ndetse bakiri bato batahiranywe cyangwa batigeze baba mu mateka mabi abenshi muri mwe murayumva gusa cyangwa se mwasanze ingaruka zayo birumvikana ko mwebwe rero nta muzigo w'ayo mateka mwikoreye cyangwa mukwiye kwikorera usibye kuyasiga inyuma yacu kure mwe mukareba imbere nk'abakiri bato nyine mwebwe mufite inshingano
yokubaka urwanda rushya rukubiyemo ubumwe bw'abanyarwanda rukubiyemo amajyambere rukubiyemo umutekano n'ibindi byiza gusa bijyanye n'igihe tugezemo n'isi turimo buriya ubwo tubifuriza kumenya mukajya mu mashuri tubifuriza ubuzima bwiza tukubaka hamwe ibikorwa remezo bigomba kubafasha muri inzira turimo ni mwebwe rero igihugu gihanze amaso ku byiza biri imbere biruta ibyo tunyuzemo sibyo akazi mufite ndabyumva ndabibona ko byarangiye ibisigaye ni ukugenza gusa inshingano mwebwe mufite ni ukubona ko ibimaze kubakwa kugeza uyu munsi bidashobora gusenyuka ahubwo tubyubakiraho ibyiza birenze sibyo buri wese muri mwe buri wese muri mwe yifitemo ubushobozi ndetse ubushobozi butandukanye n'ubundi ariko ubwo bushobozi iyo tubushyize hamwe mu buryo bwo gufatanya ntacyatunanira ntacyo nta na kimwe sibyo ibyo kuba babandi basabiriza bagenerwa uko bari buramuke babwirwa ibyo bagomba gukurikiza no gukora ibyo twabisize inyuma kera turashyira tukizana mu bitureba mbere na mbere ariko twakongeramo gufatanya hagati yacu twakongeramo gufatanya n'abandi bo hanze y'igihugu cyacu b'ibindi bihugu icyo gihe birumvikana ko u Rwanda imbere yarwo ari amahirwe gusa sibyo ayo mahirwe n'ibyo byiza n'ibyo dushaka kugeraho n'ibyo dushaka gukomeza ubwo umukandida muzatora mwatoye akazi ke karoroshye cyane mwe mwarakarangije nagasigaye nimwe muzagakora sibyo hanyuma twese tukaba mujya mureba ku kirangantego cya FPR hariho iki izo ngizo intare ntabwo zivuga gusa niyo zigeze
byo zigomba gukora zirabikora. Sibyo. Bantu ba Nyamagabe, bantu ba Nyaruguru, bantu ba Nyanza bifurije amahirwe y'Imana kugira ubuzima bwiza, kugira ibihe byiza biri imbere. Murakoze cyane. Thank you.